tubahaye ikaze bakunzi ba Victory TV mu kiganiro ubuzima buzima. Nk'uko mubimenyere tuba turi kumwe n'abatumirwa benshi batandukanye b'inzobere mu by'ubuzima. Nge wakibateguriye kandi nkaba ngiye kukibagezaho. Nitwa Imanishimwe René Sadiki. Muri iki kiganiro tubibutse ko turi kumwe n'umuterankunga Koperative Zirumuze, akaba ari koperative yaje ari ingirakamaro mu Rwanda kuko ikora imiti igendeye kuri gahunda ya Made in Rwanda, bakaba basuzuma bakanavura indwara nyinshi zitandukanye. Kuri uyu munsi noneho tugiye kurebera hamwe indwara ya amibe. Reka duhe ijambo umuganga mukuru muri Koperative Zirumuze agire byinshi asobanura ku ndwara ya amibe, abisobanura abadukurikiye kuri Victory TV. Kazi mwiriwe neza. Yego twishimiye kubakira iwacu muri Koperative Zirumuze. Nk'uko mumaze kubisobanura rero, icyo twe twimirije imbere ni ukugira ngo dutere ingabo mu bitugu gahunda ya Made in Rwanda, no kugira ngo twiheshe agaciro dukoresha iby'iwacu. Burya iby'iwacu biruta ibimvamahanga, kandi iyo usuzumye neza usanga abantu benshi bakora iyi miti navuga ngo ni gakondo, baza muri Afurika bagafata ibintu ku mafaranga y'ubusa, mbese ugasanga basa nk'aho babifatira ubuntu, babigeze iwabo bakabikoramo imiti ikatugeraho ihenze. Iyo rero ni ubwenge baba bafite, ariko nanone nk'abanyarwanda mu kwihesha agaciro tugomba kumenya icyo twakora, kuko burya natwe tuzi ubwenge kandi dushobora gukora ibikomeye twihesha agaciro. Nk'uko rero mutangiye mubivuga, iyi gahunda twayitangiye mu mwaka w'ibihumbi 2007 urangira, ariko mu mwaka wa 2009 niho twabashije kuvumbura umuti uvura amibe, ukavura ndetse ugakuramo na bya bikonoshwa bita Kyste d'Entamoeba histolytica. Aho rero ngira ngo nkuko muje murifuza kumenya ese iyi ndwara ifatite cyangwa yitwa indwara ryari, kuko tuvuga ko antaketel nka amibe ntabwo iba uburwayi, ahubwo na akantu navuga ko na karemangingo bayita unicellular, ni akantu gafite ubuzima ariko gashobora kuba kariho ari uko kabukesha ikindi kintu kiri kumwe nako. Indiririzi, parasite, indiririzi mu Kinyarwanda. Indiririzi, urakoze cyane. Ubwo ni ukuvuga ngo ni indiririzi ishobora kwinjira mu mubiri w'umuntu, none ikitwa uburwayi kubera ibimenyetso bitandukanye yagaragaza bwo kwangiriza ubuzima. Rero nk'uko musanzwe munabizi, birazwi yuko amibe idakira, ariko njye mbafite inkuru nziza ko amibe ikira. Turaza kubigeraho. Hanyuma rero icyagaragaye nuko ifite impamvu ikagira n'ibyo bita complication, cyangwa se ibishobora kuba ibimenyetso bibabaza umurwayi wayigize, nibyo turi buze kugarukaho mu kanya. Hanyuma tukabisobanura dukurikije ko mwatubaza, ariko twiteguye kubabwira natwe ubunararibonye dufite hano bwo kuba Koperative Zirumuze yaragize intambwe itera, kubera ko abanyarwanda bayiboneyemo igisubizo. Tukaba twifuza kugira ngo mwe mwakomeza kutubaza icyo mwifuza kumenya kuri amibe tuvura, noneho wenda n'ibindi mwakenera tukabisobanura. Murakoze cyane. Muri make amibe ni iki? Nk'umuntu dukurikiye kuri Victory TV asobanukirwe neza amibe icyari. Hari mwavuze ngo ni nyuririzi, indiririzi, ikintu kibaho kigendeye ku kindi. Indiririzi, iyo ni ingaruka yo kuba ntariza mu Rwanda. Ariko ni ukuvuga ngo iyo ndiririzi rero ni kugira ngo umuntu amenye ngo ni ikintu, ni indiririzi kandi ikabibaho yisunga ikindi kintu cyayihesha kubaho, kandi ikaba ishobora kubyara n'uburwayi butuma umurwayi agomba kubona imiti yamufasha amaze kuyigira mu mubiri we. Murakoze cyane muganga. Noneho mwatubwiye amibe iterwa n'iki? Amibe ubundi, amibe iterwa n'isuku nke. Isuku nkeya iba intandaro ya amibe, kuko ntushobora kubona amibe ngo iboneshe amaboko iri ku ntoki cyangwa se ibonesha amaso. Ni indiririzi ishobora kugaragara ari uko ukoresheje icyuma cyabugenewe, microscope. Twebwe ntabwo tugira microscope ahangaha, wenda turaza no kubisobanura uburyo twebwe dufasha abantu tutagira microscope. Noneho ya microbe cyangwa se ya ndiririzi
kubera ya suku nkeya ishobora kuboneka mu byo turya, ishobora kuboneka mu mazi tunywa, ishobora kuboneka mu bundi buryo bwose bw'isuku nkeya, ariko nanone tukamenya ko ishobora kuba umuntu yayirwara biturutse mu mibonano mpuzabitsina y'abashakanye. Icyo ni ikintu abantu benshi batazi. Ntabwo abantu benshi bazi yuko amibe ishobora kwandura biciye mu nzira y'imibonano mpuzabitsina. Iki kintu ni ngombwa kugira ngo abantu bakimenye, ku buryo n'igihe baje kwivuza, umugore kuba aje kwivuza cyangwa umugabo arakwiye no kugira ngo avure mugenzi we kuko yandura, ikandura kuri bombi. Buriya aba yandurira mu maraso se? Oya, yandurira mu gihe cy'imibonano, mu masohoro, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero mwakomeza mukambaza mutese impamvu ni iyihe? Impamvu nta yindi, ni izo nzira zombi, isuku idahagije n'imibonano mpuzabitsina, nizo nzira ebyiri zishobora kuba byatera ko umuntu yarwara amibe. Tukiri kuri amibe nyirizina, mwatubwira nk'ibimenyetso bigaragaza nk'umuntu urwaye amibe? Murakoze. Katubanza wenda twakwibutsa yuko amibe imaze kugera mu mubiri ifite inzira ebyiri icamo biturutse kuri byo nakwita complication, cyangwa se uburyo ishobora kuba yarushaho kwangiriza ubuzima bw'umuntu. Icya mbere ni uko tumenya ko amibe ica muri bya byo kurya cyangwa mu mazi abantu banywa, cyangwa uburyo bwose twakoresha, ica mu kanwa. Ntabwo amibe ishobora kuyirwara ku ruhu. None iyo igeze mu mubiri rero iragenda ikitereka ahantu mu mara manini. Ya mara manini, kuko aka karemangingo navuze ko ari unicellular, ni akaremangingo kamwe gafite ubuzima butandukanye n'ubundi buzima bw'ibindi binyabuzima, ari nayo mpamvu ikunda kunanirana cyane mu kwivura. Iyo igeze rero mu mara, ni ukuvuga ngo iragenda ikangiriza mu mara. Muzajya mubona bamwe bituma amaraso, mukabona bamwe se bagafunga mu mara ntabashe kwituma bihagije, cyangwa se akituma bimugoye, ugasanga nk'umuntu yitumye rimwe mu munsi cyangwa se nka rimwe mu minsi ibiri, akituma bimugoye. Abo bombi ushobora gususpekta ko baba bafite ikibazo cya amibe. Noneho iyo bimeze bityo, haba hari ikindi kibazo gishobora kuzaza nyuma igihe umuntu adashobora kuba yakwivuza. Menyesha abantu ko iyo ufite ibimenyetso nk'ibyo ngibyo ugomba kwihutira kujya kwa muganga, kuko kwa muganga bafite imiti ishobora kuvura amibe ikiri kuri rwa rwego rwo mu mara. Ariko hari ubundi buryo amibe ishobora kugira icyo ikiburungushura, igakora ibyo bita za kiste, zikiyongera zikaba na nyinshi, zikatungwa na ya maraso n'ibyo bita za debris alimentaire, cyangwa se ibintu by'imyanda ariko bitashobora kwangiriza umuntu, ariko biba muri ibyo bita flore bacterienne intestinale. Noneho iyo bimaze kuba byinshi rero, kubera ko ibicukura hantu itungwa n'amaraso, ishobora kugera igihe ikava aho ngaho ikambuka umupaka, igaca mu mutsi witwa veine porte. Hanyuma uwo mutsi ukaba ukominika hagati y'amara n'umwijima. Amibe igeze mu mwijima rero irawangiriza, ugasanga umuntu atangiye kuvuga ngo ararwaye ntazi impamvu zimuteye. Aho usanga cyane cyane dusaba abantu ko bakwirinda inzoga nyinshi, kuko iyo unywa inzoga nyinshi kandi ukaba ufite ikibazo cyo kuba wahura n'iyi amibe, biragenda bigatuma umwijima ugira intege nkeya, bigatuma umuntu yangirika bikomeye. Hanyuma rero iyo imaze kurenga mu gice cy'umwijima, iragenda ikagera mu gice cy'ibihaha. Ugasanga umuntu arumva ko mu bihaha haremereye, ugasanga umuntu ntazi ukuntu byamugendekeye. Amibe iragenda igatera no kugira ibintu bimeze nk'ibihushi ku mubiri, umuntu akagira n'ibinya. Amibe iragenda ubwo ivuye mu mwijima igeze ku bihaha, iragenda none igeze no mu gice cy'umutima. Ivuye mu ruhu iragenda ikagera no mu gice cy'umutima, ariko igenda yangiriza. Amibe iragenda igatuma abantu bagira ibyo bita palpitation cardiaque, umuntu agahumeka insigasigane, umutima ugatera nabi, ukuva umutima urashaka gusagurika, bitewe nuko ya makiste ashobora kwinjira muri icyo igice cyitwa pericarde, noneho ku mutima ugasanga urimo gutera nabi. Birakomeza rero amibe ikagera no mu bwonko.
yemwe ugasanga umuntu aribaza se ko ntagitekereza neza, ese barandoze byagenze bite, bikagenda bigafata n'igice cy'imitsi ifashe ku maso, hanyuma umuntu ntarebe neza. Biragenda saho gusa bikangiriza n'igice cyitwa rate, ngira ngo rate ni impindura, ikangiriza impindura, ikagenda ikangiriza n'impyiko. Ikindi iyangiriza ku bagabo cyane cyane, ikangiriza igice cy'imyanya ndangagitsina cyangwa se imyanya y'imyibarukiro. Ugasanga umugabo yabaye umugabo w'amapantaro ariko yagera bakibura, ugasanga havuyemo n'ingaruka zitari zimwe zo kuba abantu batabana bumvikana, ndetse hakavamo n'abashobora gutandukana kubera iyo mpamvu. Ari amakiste d'amibe cyangwa ari amakiste cyangwa se ibyo bikonoshwa byagiye muri uwo mwanya, noneho umuntu akaba atashobora kuba yakabaye nk'uko Imana yamuremye, ugasanga arimo kwibura. Ibyo rero ni ibimenyetso nagira ngo mbwira abantu yuko biri mu buryo bubiri, ibyo bita mu Gifaransa amibiase intracolon, ni ukuvuga ya yindi twasanze iboneka mu mara, noneho iyo imaze kurenga imipaka y'amara bayita amibiase extracolon. Icyo gihe rero igihe wumvise ibimenyetso maze kuvuga ahangaha, nta kindi ukora, ujya kwa muganga. Ntabwo ari muri zirumuze, ahubwo ujya kwa muganga muri laboratoire. Iyo twakiriye umuntu tukamutega amatwi, turamubwira turabona ibimenyetso ari ibya amibe, ariko mbere kugira ngo ufate uyu muti cyangwa ufate uyu muti witwa rubagantare, ibyiza ni uko wagenda ukajya kwa muganga wa kizungu, niba bafite ibikoresho byo gupima iyo amibe, hanyuma wipimishe inshuro zitari munsi y'6, kuko birashoboka kubera ko igihe ukoresheje ikizamini cya laboratoire, hari n'igihe ikizamini kimwe kitaba gihagije, kubera ko nta kantu gato cyane, ngira ngo wize ibintu bya microbiology urabizi ko amibe kugira ngo iboneke bisaba inshuro nyinshi. Igihe afite ibimenyetso akomeza kugaragaza ko ibyo bimenyetso bifite, ni byiza yuko umuntu akomeza gukoresha ibyo bizamini kugeza igihe azabona ko igisubizo agifite. Twebwe rero twakira umuntu afite cya gisubizo, twamara kwakira umuntu ufite yabonye igisubizo yavanye muri laboratoire, hagakurikiraho kumuha umuti uyu nguyu twita rubagantare. Zirumuze sawa sawa. Ibimera mubona by'umwimerere, ibingibi mubona Imana yaremye, turabitunganya ngo bivura abantu, niyo mpamvu bakira bagashima Imana. Zirumuze we. Mu rwego rwo kwihesha agaciro no guteza imbere ibikomoka iwacu made in Rwanda, ifatanije na Victory TV, koperative Zirumuze bafitiye imiti gakondo ijyanye n'igihe ku ndwara zikomeye nka amibe n'izindi zinyuranye. I Kigali mwadusanga haruguru y'ahoze isoko ry'imyenda rya Nyabugogo ku Muhima, muri etaje y'ubururu hejuru y'amasoro yo kwa Monika ujya la Fresher. Telefone ni 0786467369. Nyabugogo ni mu nyubako nshya y'amashyirahamwe harebana na Wasake. Telefone ni 0788727247. I Musanze ni ku isoko ry'ibiribwa rya Musanze bakunda kwita Kariyeri, imbere ya Rwanda Revenue Authority ku muryango wa 69. Telefone ni 0788474766. Naho i Rubavu mwadusanga muri gare ya Gisenyi indani ku muryango wa 14. Kuri telefone twabonekaho ni 0788474265. Zirumuze ukoresha iby'iwacu. Zirumuze we. Nagira ngo mbabaze, amibe tubonye ibibi byayo, noneho muri make tubona n'ingaruka nyinshi zitandukanye. Nk'igihe bigeza nk'umuntu akajya azana nk'ibintu by'ibiheri yafuruse ku ruhu akajya yishimagura, buri amibe ibigeze nko ku ruhe rwego. Navuga yuko amibe njye nyita ko igira inzego ebyiri, ariko complications zikaba zitandukanye. Urwego rwa mbere n'urwo mu mara, urwa kabiri n'urwo hirya y'umwijima cyangwa se extracolon, yandi iciye mu mwijima ikagenda ihereza mu bindi bice by'umubiri. Navuga ko ari inzira ya kabiri. Cyakora complication ya kabiri iyo igeze mu bwonko niho biba bikomeye cyane, kuko ho birasaba kuba umuntu afite
yitonze kugira ngo imiti tumuhaye ayubahirize, urumva ko uyu muti ukora ibyo bita kwinjira mu maraso agenda atemberana. Nk'uko amaraso agenda atembera niko n'umuti ugenda utembera. Hanyuma rero iyo umuntu amaze kuzana cya gisubizo tumuha umuti akazagaruka agaragaje yuko yakize. Ubwo ni ukuvuga ni inshuro ebyiri. Inshuro ya mbere ni igihe aje kwivuza tukamusaba ko ajya gufata ikizamini cyangwa se akaza afite cya kizamini, dufite abaganga bize iby'ikiganga, noneho bakabona yuko koko afite ya kyste d'entamoeba histolytica, hanyuma tukamuha umuti ariko abyihitiyemo. Ntabwo tumubwira ngo kwa muganga ngo ntiyahajya, oya, ahubwo igihe yahisemo ko akoresha umuti wacu turamwakira, hanyuma yamara kuvurwa rero tukamusaba ko agaruka azanye ikindi kizamini cya kabiri kigaragaza yuko yakize. Noneho tukiri aha ngaha, ni gute twakemera ko mwebwe muvura amibe igakira, kandi nko kwa muganga iyo batanze fragile n'iriya miti yindi batanga kuri amibe, niyo ya amibe yarenze icyiciro cya mbere cyo hasi, iyo batanze iriya miti niyo koroshya amibe, ubundi ni maladi incurable, ni indwara idakira ariko yatwibanire, ari parazite runaka indiririzi zibanira n'umuntu, ariko bakamuha imiti yo kumworohereza, ikajya imworohereza mu gihe ahuye na komplikasiyo zayo iyo yamurenze. Mwebwe twakemezwa n'iki ko mwavuye amibe abantu amibe igakira neza? Murakoze cyane. Hari amibe muri etape ya mbere ya yindi nise intracolon cyangwa se yo mu mara, flagile yayivura igakira. Nariya za tinidazole donc imiti muri famille y'ama anti-amibien ishobora kwivura igakira. Ikibazo gikomeye ni igihe yamaze kwinjira kuba muri kyste, yamaze guforma kyste. Icyo gihe rero nta miti ya kizungu ishobora kuyivura nkurikije experience dufite. Yase mwamwivura namwe igakira? Reka nkwereke. Nukora ino liste, iyi liste ni abantu bavuye barakira, kandi tukababwira tutumva turashaka ko muduha nimero za telefone zanyu, mukatwemerera ko tuzatwerekana, tukayitwereka abandi yuko mwakize kugira ngo babashe kugira courage, mbese bumve yuko atari ibintu byo guhimba. Aba bantu reba nk'aba ngaba, kandi iyi raporo niyo muri 2016. 2014 ntabwo turabona, ntabwo turayikora. Urabona, ni ukuvuga ngo aba bantu navuga ko ari nka 1/10 cyabo twavuye. Iyi liste rwose hariho hose twayitanga, barabitwemereye. Urabona ko ifite amazina, tukagaragaza telefone n'uturere za telefone naho baboneka, noneho n'umwaka bivurijemo. Urabona muri 2009 ngo uyu wa mbere, noneho tugakomeza n'aba ngaba. Uyu nguyu ahangaha ni muri 2015, ahangaha ahubwo nta wa 15. Raporo iyi ngiyi niyo muri 2015 ababanje, ariko nabo si bose kuko babaye bose yaba ari igitabo kinini cyane. Rero aba bavurwa na amibe, bavuye na amibe. Iyi miti yacu ishobora kuvura amibe ikiri ku rwego rwa mbere, ari rwa rundi n'abantu bayikenera, akavuga ati dukeneye umuti runaka wo muri zirumuze kubera amibe yanzahaje, iyi miti ikora iterere. Iyi miti ukikora rero ni ukuvuga ngo dufite iyi ngiyi, uyu ni umuti niwo twavumbuye mu kwezi nako mu mwaka wa 2009, niwo twabanje gukorera. Uyu muti tumaze kuwukora wakoze ibitangaza, kandi ikintu kiriho, uyu muti ntabwo uvura amibe yonyine. Uretse ko amibe izwi ko ari idakira, tukavuga ko ari umuti wa amibe, ariko uyu muti uragenda ugakosora n'umwijima, ugakosora no mu mara, ibintu nk'ibyo ngibyo igifu kikabasha gutungana, kubera ko wifitemo n'ubudahangarwa, yongera n'ubudahangarwa ku murwayi waba ufite intege nkeya. Ariko kuri bino binini, ibi byo ni umwihariko. Ibi binini byo biragenda bikajya no mu mutwe, hahandi kuri amibe yageze mu bwonko, ikagenda ikabikurayo, kuko igira byo bita effet depuratif, cyangwa se uburyo ishobora kugenda ikurikirana nk'uko amaraso agenda atembera, igenda ikosora.
ku buryo ari uyu muti cyane cyane uyu nguyu uzasanga uyikoresha agira icyo bita diare cyangwa se gucibwamo, kubera ko ya myanda igenda isohoka. Ndagira ngo nkubwize ukuri ko abantu benshi bamaze gukoresha uyu muti basanga hari ibibazo byinshi byakemutse, ndetse na kwa gusenya urugo byaba byaraturutse kuri iyo amibe. Ngenda mbona abantu bamuhamya bati nyamara nubwo hari undi muti mutanga yo kugira ngo urugo rugende neza abantu bishimane abashakanye, nyamara na wa muti wari wagantare nawo waradufashije. Ubwo rero uyu nguyu uragenda ukora n'indi cyo bita kugabanya ibinure, mauvais cholesterol, noneho wabugabanya n'umubyibuho. Birumvikana hari abantu babyibushye kubera yuko bituruka ku binure byinshi biba biri mu mubiri wabo. Aha rero iyo ufashe uyu muti ushobora kugabanya nk'ibiro 5 cyangwa 6 dukurikije experience y'abantu dufite twagiye tuvura. Ubwo rero uyu muti mu by'ukuri ni ya made in Rwanda. Njyewe ndabyishimira cyane iyo dushobora gukora ibinini, kandi abantu benshi bavuga ngo gakondo ni ukuvuguta ukicara guha mu ruho, ngo niba ataguhaye mu ruho ntabwo uzakira. Ariko noneho tugomba kwihesha agaciro, tugomba gutera imbere mu bijyanye no guhesha agaciro ibikomoka iwacu mu nzego zose. Twebwe rero muri Zirumuze turashaka yuko duhesha agaciro iby'ubuvuzi bitari bya bindi ushobora gutekereza yuko wenda ari uguteka umutwe, ahubwo na siyanse yemera. Muvura amibe yo mu rwego rwa kabiri, wanywa uyu muti ukanywa n'uyu cyangwa unywa umwe muri uyu? Ubundi iyo tugiye kuvura umurwayi koko nk'uko bivugaga, ntabwo abarwayi baba bari ku rwego rumwe. Ubundi iyo bibaye ngombwa ko tuyivanga, ni wa wundi wagerageje umuti umwe ntushoboke, ashobora gukoresha uyu nguyu akabona wenda ntacyo byamufashije, kuko uyu nguyu kuri ya mibyazi yo mu mara cyangwa se ya amibe iri mu rwego rw'amara intracolon, iyi ngiyi rwose nta kibazo iragenda ikabikemura byose. Kandi noneho icyiza cy'uyu muti ntabwo ivura amibe yonyine, ni ukuvuga n'izindi nzoka zaba ziri mu mara nazo ntabwo zisigara. Ntabwo wavura amibe zose nazo zihita zikira. Ntabwo wavura amibe gusa ngo izindi nzoka zigire resistance ngo zishobora kubamo, ntabwo byakunda. Niyo mpamvu uyu muti haba ari ku nzoka ya amibe haba no ku zindi nzoka wose urafasha. Noneho hagera kuri ya amibe yinjiye mu bwonko, ya indi yabujije abantu gutera akabariro kuko bimwe babivuga, babandi usanga bafite bya binure bibangiriza ibita low density lipoproteins. Ibyo byose urasanga uyu muti ugenda ukabikora, kandi ukabikora neza, umuntu akagubwa neza. Ariyo mpamvu tuvuga ngo rero niba uri umupapa ukabuje uvuga uti ufite ikibazo cyane, please, ibyiza ni uko wafata imiti 2 igihe bishoboka ukayivuza, cyangwa se ukirinda kugira imibonano idakingiye, kugira ngo niba wakize umufasha wawe cyangwa umutware wawe nawe azakire, hanyuma mwese mube bazima. Niyo mpamvu tuba tugira inama abantu ko iyi miti dukurikije ubunararibonye tubifitemo, mu by'ukuri ni imiti myiza. Twasaba yuko abantu nabo bashimishwa nuko iwacu habaho ubuvumbuzi. Abazungu batwishima hejuru, ibintu byose bitavuye mu bazungu ngo nta kamaro. Hari n'abantu babyumva batyo, ariko tugomba kumenya ko agaciro niko tugomba kukiha, ahubwo abazungu nabo bagatwara imiti dukoze bakayijyana iwabo. Zirumuze sawa. Ibimera mubona by'umwimerere, ibingibi mubona Imana yaremye, turabitunganya ngo bivura abantu, niyo mpamvu bakira bagashima Imana. Zirumuze we. Mu rwego rwo kwihesha agaciro no guteza imbere ibikomoka iwacu made in Rwanda, ifatanije na Victory TV, koperative Zirumuze bafite imiti gakondo ijyanye n'igihe ku ndwara zikomeye nka amibe n'izindi zinyuranye. I Kigali mwadusanga haruguru yaho isoko ry'imyenda rya Nyabugogo ku Muhima, muri etaje y'ubururu hejuru y'amasoro yo kwa Monika ujya Fresher. Telefone ni 0788 Nyabugogo ni mu nyubako nshya y'amashyirahamwe harebana na Wasake
telefone ni 0783727272. i Musanze ni ku isoko ry'ibiribwa rya Musanze bakunda kwita Kariyeri, imbere ya Rwanda Revenue Authority ku muryango wa 69. telefone ni 0788447166. naho i Rubavu mwadusanga muri gare ya Gisenyi indani ku muryango wa 14. kuri telefone twabonekaho ni 0788447265. Zirumuze ukoresha iby'iwacu. zirumuze we. noneho Dr mwasobanura nk'abantu uburyo amibe itera ubugumba, mukanabafasha nk'umuntu yenda ufite ubugumba budakabije akaba yabasha kubona umwana, imiti mukoresha, uburyo mubikoramo. none murakoze. ubundi koko iyo tumaze kubona umuntu afite bwa bugumba ntabwo duhita twumva yuko ariko yavutse. tumutuma ikizamini cyo kwa muganga, we n'umugabo cyangwa se umugabo n'umugore bakazana cya gisubizo cy'uko bafite ubugumba. hari amaterima akoreshwa iyo afite ikibazo cy'ubugumba bita azospermi cyangwa se ntangana nk'iyo afite, tumuha umuti akabasha gukira. ariko ku rwego rwa amibe ishobora, nk'uko nabivugaga, ishobora kwinjira mu gitsina gabo, noneho twa dukonoshwa twinjiyemo tukipakira ku buryo iba bariyeri, ikaba inzitizi yo kuba umuntu adashobora gusohora intangangabo kugira ngo abashe gutera inda umugore. rero iyo bimaze kugaragara yuko ari impamvu ya amibe, ni ukuvuga ngo tubanza twamuha umuti wa amibe. uyu nguyu twaberetse, twamuha umuti, uyu nguyu niwo ukomeye. noneho yamara tukaza, niba ari umugore tukamuha uyu muti witwa mwiza wanjye. hanyuma umugabo tukamuha utwatsi basura tubona dateborike, ni utwatsi dushobora gufasha umuntu anywa mu cyayi, nkuko afata amajyana y'icyayi agateka mu cyayi akinywera rwose ameze neza, agashyiramo na sukari yanyu. isukari y'abadiabetike cyangwa isukari y'abantu bose ntabwo bayitiriye y'abadiabetike, ariko iriya produit yitwa Sevia ishobora kugenda igakora mu mubiri neza. ariko dufite n'andi maproduit twabona ko twagaragaza aha ngaha, wenda nk'uko mwasuye ahantu ducururiza imiti muri comptoire, ubwo mubonye umwanya twazabereka n'ibindi. ariko muzajya mutwereka umuti tuvuga n'indwara ivura, kugira ngo abanyarwanda babashe gusobanukirwa. ni ukuri. rero ni ukuvuga ngo dufite hari abantu ubu ngubu bafite abana bababonye kubera Zirumuze. ubu dufite impinja, dufite ibitambambuga. ni ikintu gishimishije iyo atari ubugumba umuntu yavukanye, akaba ari ikibazo cy'uko intanga zifite intege nkeya cyangwa se zakagombye kuba zirimo, ariko afite imisemburo mikeya, iyo bita, niba ari umugore bayita progesterone, niyo ari umugabo yitwa testosterone. ni ukuvuga ngo iyo misemburo dufite ibigarura ya misemburo, ariko biri naturel, by'umwimerere, bitaciye mu nganda, ibintu by'umwimerere. bivuga yuko mu by'ukuri kwiheba ngo sinzabyara, ntabwo umuntu yakwiheba ataragerageza. ubwo rero ni ukuvuga ngo kugira ngo umuntu ayirinde, nkuko navugaga yuko kwirinda kuruta kwivuza, ibyiza ni uko abantu birinda, cyane cyane igihe umuntu agiye kuri toilette agomba gukaraba intoki n'isabune, byaba ngombwa agakoresha n'amazi ashyushye. ubundi ibikoresho dukoresha ku meza tugomba kubigenzura bihagije kugira ngo tutaza kugira ikibazo cyo guhura na bya bikonoshwa bya amibe ikinjira mu buryo butagaragara kuko twabibonye. ikindi tugomba gukora ku buryo twipimisha kwa muganga tukamenya ko ntayo dufite. noneho wabona urwaye, muganga icyo azagutegeka niwe uzahitamo aho wafata umuti. niba uhitamo gufata iyo kwa muganga ni uburenganzira bwawe, nubona wahitamo kuza gufata imiti yo muri Zirumuze ni uburenganzira bwawe, ariko ukamenya ko uri muzima cyangwa uyirwaye. icyo rero nkagira ngo ni ikintu abantu bagomba kwitaho. icyo nababwiraga ni uko abantu benshi batari bazi yuko yandurira mu mibonano mpuzabitsina, ariko siyanse irabyemera. muzajye muri Google, muzajye Sepazu, muzagende muzasanga hari amakuru ajyanye n'ikibazo cya amibe. ikindi kibazo, amibe abantu benshi ntabwo bazi ko ari ikibazo ku rwego rw'isi, ntabwo bazi ko ari ikibazo iyo bita maladie tropicale négligée,
indwara iboneka mu gice cyo muri tropical ariko abantu benshi batitaho. ngira ngo ahari u Rwanda rushobora kuzadufasha kugira ngo uyu muti ugeragezwe muri laboratoire zabigenewe, hanyuma nihavamo igisubizo cyiza hanyuma ubashe kujya n'ahandi, kuko azaba ari ishema ry'u Rwanda rishobora kuba ryagaragaza isura nziza muri made in Rwanda dushaka gutera imbere. Murakoze cyane dogiteri, nitubakenera tuzongera tubasure turebere hamwe indi ndwara muvura, muyisobanurira abadukurikiye, kuko mu kiganiro ubuzima buzima ni ikiganiro cy'ubuzima kibasha kwigisha abaturarwanda bose uburyo babungabunga ubuzima bwabo bwa buri munsi. Murakoze namwe tutari twasoza, nagira ngo mbabwire ko uyu muti witwa Rubagantare ufite ibyo bita intellectual property, cyangwa se kuba ubaruye ku rwego rwa produit udashobora kwigana. Ni umwihariko wa zira umuze. Nshaka kubwira abadutega amatwi yuko abantu benshi ubu bamaze kumva akamaro ka Rubagantare, cyane cyane abavuzi gakondo baragenda bakayigana, bagafata amabiminwa cyangwa ibindi byatsi bagashyira mu ducupa bagashyira mu Rubagantare. Ni ikibazo turi guhura nacyo. Nyabuneka mujye mwitonda kugura produit, mujye mureba niba ifite kano kamenyetso aka ngaka. Aka kamenyetso aka ngaka niko kagaragaza Rubagantare iri original. Aka ngaka ni akamenyetso kariho kiste, ishusho y'igikonoshwa cya amibe cyangwa kiste d'amibe. Ubwo rero abantu bitonde, kuko hari abantu b'abamamyi niko numva babita, akaba ashobora kuba yazana umuti atari umuti wemewe. Dore umuti wacu ufite kano kamenyetso, ndetse hari n'uwundi n'uyu nguyu ufite kano kamenyetso. Niyo mpamvu RDB yaduhaye n'icyangombwa kigaragaza umuti ko ari umwimerere wacu. Murakoze cyane namwe abaye badukurikiye kuri Victory TV. Mukomeze munogerwe na gahunda nziza cyane Victory TV yabateguriye. Murakoze kuza.